Nikaze mu kiganiro cy'uyu munsi nitwa Natasha Kiza nkaba mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo kugira ngo rusenyuke. Urakoze cyane kuba turi kumwe nawe uyu munsi niba ari bwo bwa mbere wibuke ube umwe mu bantu bakurikirana ibiganiro kuko bizakubaka umunsi ku wundi. Uyu munsi ndashaka kugira ngo nganirize wowe musore. Hari igihe dushyira imbaraga nyinshi cyane dushaka umukobwa yuko dukundana, ariko iyo tumaje kumubona twamugezeho akenshi biratugora cyane kugira ngo dukomeze wa muvuduko twari dufite, cyangwa se n'iki twakora kugira ngo rwa rukundo rwacu twatangiranye narwo aba ari rwo dukomerezaho kano kanya. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nguhereze ibintu bitatu gusa cyane bizagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi bwatuma uyu mukobwa mu byukuri atakwivana mu bitekerezo n'umunsi n'umwe. Birashoboka yuko wifuza ko akwiyegereza kurushaho, birashoboka yuko ushaka ko agukunda cyane nkuko byari bimeze mbere, birashoboka yuko ushaka yuko aguha icyo wifuza. Kano kanya ndashaka kugira ngo muhereze uburyo uzakoresha bwose kugira ngo ibi bintu uri kwibaza mu mutwe kano kanya ubibonere igisubizo. Ndashaka kugira ngo ubanze wumve iki kintu ugisobanukirwe, sibyo? Iyo umukobwa azi yuko muri makeya umwumva cyangwa se umutega amatwi iyo akuganiriza, umukobwa akamenya yuko umukunda, ubundi iyo azi neza yuko umufata bitandukanye n'abandi bose, abantu bose baba ari around yawe, umutima we uhita ufunguka akaguha atitangiriye itama. Icyo wifuza cyose urakibona kubera iryo banga. Hari ibintu bitatu rero nshaka kugira ngo mbaganirizeho kugira ngo uyu mukobwa mu byukuri umusubize kuri wa munara, hahandi mu byukuri wumvaga usa nkaho uri muri paradiso. Ndashaka kugira ngo wongere umusubize muri iyo eta mwari muri mo mbere. Ikintu cya mbere ahangaha ushobora gukora kandi cyoroshye cyane, ariko akenshi kubera ibintu tuba turimo akazi cyangwa se ubuzima busanzwe, you know, hari igihe twibagirwa gutanga umwanya wacu tuhereza kuri ba bantu tuzi yuko badukunda kandi bifuza kubana natwe umunsi ku wundi. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora ahanga nuko muri uwo mwanya wawe niyo waba uri busy bimeze gute umunsi ku wundi, shakisha iminota 20 cyangwa se 30 buri munsi. Aha ni hahandi uzaba umuhaye opportunity yuko yakubwira ibintu byinshi bishobora kuba bitagenda neza mu buzima bwe, cyangwa se hari ibintu byinshi yungutse mu byukuri yifuza kugira ngo akuganirize. Nkuko nabitangiye mbibabwira, kugira ngo umukobwa mu byukuri umufatishe nuko ugomba kuba umwereka yuko mu byukuri wumviriza ibintu ibyo ari byo byose ashobora kuba akugezaho umunsi ku wundi. Iki kintu rero nukizana mu buzima bwawe bwa buri munsi ukamenya uti ndamuha iminota 20 cyangwa se 30 mu byukuri muganiriza, yes, uraba ugeze ku kintu mu byukuri kizagufasha cyane mu gutuma urukundo rwanyu rugumya rukura umunsi ku wundi, aho kugira ngo ubone yuko ibintu birimo birasubira hasi cyane. Ikintu cya kabiri ahangaha umukobwa ukwiye kumwereka mu byukuri kugira ngo yumve yuko muri kumwe nawe 5/5, mwereke yuko mu byukuri wanyuzwe cyane n'umwanya yaguhaye kugira ngo muganire. Iki ni ikintu nakubwira yuko ni nk'urufunguzo urimo urafungura urugi harahusha kugira ngo ugere. So umweretse yuko wishimiye cyane waspending umwanya hamwe nawe mu byukuri byakunyuze, mu byukuri yuko bitari bisanzwe kuko hari information nyinshi cyane wungutse muri uwo mwanya mwari murimo muraganira. Iki ni ikintu nakubwira yuko iyo ugifunguye ukakibwira umukobwa kandi ukamwereka yuko mu byukuri byakunyuze bikuvuye ku mutima, ahangaha ni iyindi ntambwe ikomeye cyane mu kuba uri gukomeza uru rukundo rwanyu mwembi. Ikintu cya nyuma ahangaha, niba uzi yuko uri kuganiriza uyu mukobwa mu byukuri, uwo mwanya wawe ushatse, uwo mwanya wawise yuko ari uwe, gerageza niba hari ikintu icyo ari cyo cyose uzi neza yuko gishobora kuza
kikaza kikabarogoya mu kiganiro mushobora kuba murimo murakorana ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma ava muri mood agafocusinga ku kintu gishobora kuba gihindutse ako kanya urugero ni telefone iri aho ngaho iruhande rwanyu yes baraguhamagaye cya kiganiro ugiciyemo kabiri ugiye kwitaba ya telefone kugira ngo ubanze you know ukemure ibibazo biri hirya no hino cyangwa suganire n'inshuti zawe making sure yuko iyo telefone ntuyitabe kugira ngo itaza kuvanga ukabona yuko ya minota 20 gusa ntago ari n'isaha urayizambije yose kubera yuko wafashe iyo telefone kuri njyewe nakugira inama yo gufata nk'iyo telefone you know ukayishyira muri silencier so kugira ngo itaza kugira icyo ihungabanyaho birashoboka yuko se nabyo mushobora kuba mufite n'abana cyangwa se you know ibintu byinshi biri gutambuka mu rugo making sure yuko niba abana bageze no mu buriri ya minota 20 twavuze cyangwa se 30 ikorwe ariko nta kintu na kimwe gishobora kuba cyaza ngo kibivangemo abana barasinziriye you know nawe muri makeya ijana ku ijana urimo urakora bya bintu bitatu twavuze byatuma mu byukuri usubiza uyu muntu kuri wa munara ni ikintu nakubwira yuko gituma urukundo rwanyu rutazamo agatotsi habe namba nibyo bintu bitatu rero nashaka kugira ngo mbagezeho mu byukuri byatuma umukobwa akwifuza uramutse umuhaye ibi bintu bitatu gusa nkuheretse mu byukuri byatuma akugumaho akurambaho you know abo mwizerwa agukunda agutetesha bitewe nuko wamuhaye ibyo bintu bitatu iyi si tugezemo muri iyi minsi hari ibintu byinshi cyane bitandukanye ducamo kandi usanga yuko mu byukuri bituma twibagirwa abantu tuzi neza yuko mu byukuri badukunda batwifuriza ibyiza badushakaho mu byukuri kuba twarambana nabo so ni byiza yuko sometimes turekura ibyo bintu biba biri around yacu ariko tugafocusinga kuri uwo muntu mu byukuri uzagukunda mu byiza mu bibi mu makuba yose umuntu uzakugumira iruhande ukamutega ugutwi nicyo kintu kiba gikenewe cyane yes niba niba ukunze iyi video mu byukuri wibutiye wihe thumbs up ukore share n'inshuti zawe biramfasha cyane turasubira kandi naho ubutaha imana ibakomeze cyane ciao ciao bye bye